Uyu munsi icyo nshaka kubaza yaba Jamari ndetse na Dr. Kanimba cases zihariye muhura nazo rimwe na rimwe n'amatorero atita watajya namenya ziba zimeze gute ese mubona amatorero ayita gute kuri ibyo bibazo wagira ngo abatabona basaba Kristo babo uragenda ukicara abandi bakajya kwigaburo ryera wowe ugasigara wicaye ubwo ugasigara ugira uti Imana wambonye iyo wumvishe bavuga ubwira ibyago bagiye bahura nabyo ubona itorero cyangwa kiliziya bakwiye kuba ba mbere mu kubikemura ubujiji bwo kutamenya uburyo bwo kwita ku bafite ubumuga bwo kutabona ntabwo buri mu baturage gusa buri no mu bayobozi si ubujiji kubera ubugoryi muri mwe murimo murabaza ibibazo ariko buriya hari igihe mutekereza ko ibintu biba byoroshye bagupfutse bagupfutse akiri inkuru ujye kwicara akiri inkoni ujye kwicara akira dore ngiye inkoni ngaho ugenda ujye kwicara ntibikunaniye ngira ngo narababwire wenda tunabivugeho dufite abantu bacu bafite umwuka utabona cyane cyane b'abakobwa usanga yarabyaye akabyara umwana atazi se kuko no kumutera inda ntiyamenye uwamusambanyije murumva icyo kintu hari byinshi dukorerwa dutinya no kuvuga kugira ngo tudakanga rutendere torero batandukanye ko uyu muntu akwiye kwitabwaho akagezwe hafi agafashwa kuhagera cyangwa kuhava agafashwa mu byo akeneye gufashwa buri wese akabyiyumvamo hanyuma rero ibyo ngira ngo twagiye tubikora kuva mu myaka 2013 utangira iporogaramu tutangira kumva n'ubuhamya bwabo iyo wumvishe bavuga ubwira ibyago bagiye bahura nabyo ubona itorero cyangwa kiliziya bakwiye kuba ba mbere mu kubikemura hari abamwe bakubwira ati twebwe umuntu araza akasanga nako wari ufite akagatwara niba we bakwiba urebesha amaso yombi urumva kureba kwiba umuntu noneho utabona ni igitangaza hari abandi babakingirana mu mazu bakavuga ngo n'ubundi ari ukumusiga mu nzu ntacyo aza kuba atumariye n'ubundi baraza kutwiba no bakamukingirana nawe ukabona yataye agaciro ko kuba umuntu yabaye igikoresho abandi bakabakingirana hanze umuntu ukamushyira hanze agakinga inzu avuga ati ubwo sawa izuba ryava imvura yagwa akamugira kandi babiri ugasanga ibyo ababikora ni abakristu nabo bafite aho basengera cyangwa nawe ni umukristu mugenzi wabo n'ibindi no kubirengagiza no kumucaho ntumuvugishe no kutamusuhuze no kubita amazina apfuye amazina mabi y'agasuzuguro ibyo rero sinavuga ko byakemutse kubera ko ni umurimo ukomeza ahubwo ngarukiye ku bya Bibiliya twagerageje umwaka w'2013 dukoranye n'umuryango wa Bibiliya w'igihugu cy'Ubudage badutera inkunga tubona agace gato k'ibitabo by'ubutumwa bwiza bwa Matayo, Luka, Yohana na Mariko muri ya nyandiko y'abatabona hashira ikindi gihe dukomeza gukora ubuvugizi twibaza yego murakoze muduhaye duke ariko byagenda bite kugira ngo abantu babone Bibiliya yose ejo bundi rero ku itariki ya 8 nyuma y'urwo rugendo rw'iyo myaka yose niko twashoboye kubona Bibiliya yuzuye iri mu nyandiko ya Burayi niyo twashyize ahagaragara ku itariki ya 8 kwiringira ko nibura aba bavandimwe bacu bashobora kubona iyi nyandiko bakihuza n'ibyanditswe bisomera nanone kubashobora kubasha gusoma ino nyandiko kuko nanone ntabwo ari bose kubera ko tubizi ko atari bose rero bitanashoboka ko bose bayimenya harimo abakuze utashobora kujyana mu ishuri ngo bige ikibazo guhura nacyo umuntu wese yahura nacyo mu gihe runaka kuko abenshi ntabwo ariko bavutse nanjye uvuga ibingibi ejo byambaho kubera impamvu z'ubuzima utamenya hanyuma turavuga ngo ariko dushobora no kubonera indi Bibiliya iri mu majwi naryo ndi ikoranabuhanga bashobora gukoresha uko ndimo kuvuga uramutse unavuze imirongo ya Bibiliya umuntu ya akayishyira ku ka platform cyangwa ku ka device runaka umuntu yashobora gukoresha intoki noneho akagafungura akabasha kumva ijambo ry'Imana
kubatashobora no kwisomera nanone buri mwaka tugerageza gukorana n'abafatanyabikorwa n'abaterankunga batandukanye kugira ngo batubonere izi kopi za Bibiliya ivuga ariko kubera ko imiterere yayo n'uburyo ikozemo ntabwo buri wese wamuhiye ku giti cye ngo bikunde twagiye twemeranywa cyangwa twumvikana ibyo bw'imikorere tugashyira mu mashyirahamwe kuko basanga bafite n'ibindi bikorwa bahuriramo bakabasha kumvira ijambo ry'Imana binyuze muri iyo device ivuga wenda bari buze kukabereka niba twashoboye kuba tugafite hano ibyo bintu byose rero mvuze n'ibindi wenda muri buze kumbaza nakongeraho ni ikibazo kimwe dushaka gusubiza gusa ni gute abantu bafite ubwoba kutabona bagira agaciro mu matoro na kirizeho basengera ni gute nabo bakwiyumvira cyangwa se bakwisomera ijambo ry'Imana nabo rikabagiraho impinduka z'ibyiza kimwe n'abandi bose badasigaye inyuma birasubiza rero ihame ry'ubudaheza ngira ngo twese duhuriyemo icyo nasorezaho ni imiterere y'i Bibiliya wenda muraza kubyibaza kubera imiterere y'inyandiko iri inyuguti imwe iba ari nini ubwo ni interuro ni nini na paragraphe ni nini page ni nini ubwo nibitabo biraza kuba binini nkuko mubireba urugero nk'iyi mfite hano ni mwene Siraki wenda kubakoresha Bibiliya ntagatifu mwabyumva ariko niba igitabo kimwe kingana nk'uko ngifashe Bibiliya ikaba ifite ibitabo 73 ntago turagera ku ikoranabuhanga ryafasha umuntu utabona kugira Bibiliya agendana agira ngo mubyumve neza turi mu rugendo rukomeza ubwo rero kubona inyandiko n'intambwe imwe kubona aho ibitse kugira ngo ishobore gutwarika ni intambwe ya kabiri no kuvuga rero Bibiliya yose turimo kuvuga uramutse uyizanye hano yaba nk'akabati kose niyo mpamvu rero itabi y'umuntu aho gutishyikiriza abavandimwe dukorana bo bakamenya uko mu mashyirahamwe yabo bakoresha kuko nabo banafite imibare y'abantu bashoboye kwiga ino nyandiko ya Burayi numva ari cyo nasorezaho ibindi twaza gukomeza kubiganira gahoro gahoro murakoze Imana ibamugisha murakoze cyane reka twakire Dr. Kanimba murakoze cyane nakomeje kumviriza uko umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda yasobanuraga imbogamizi abafite ubumuga bwo kutabona bahura nazo nsanga koko yabyitayeho arabyumviriza arabisobanukirwa uko byari bisanzwe kuva kera si ukuvuga ko abanyamatorero n'indi miryango myinshi ititaye ku bafite ubumuga bwo kutabona ahubwo mu buryo babitayeho aho kugira ngo babagirire neza mu by'ukuri wagira uti barabahemukiye kuko bumvaga mu cyongereza tuvuga ngo bumvaga bagomba gukoresha icyo bita charity mode charity ubundi ni urukundo ubwo bakoreshaga uburyo bw'urukundo ariko ubwo buryo bwari uburyo buvuga ngo tubavane mu miryango yabo tubashyire hamwe tuzajya tubitaho bari hamwe abagabo kwabo abagore kwabo akenshi bisa naho bivuga ko bababujije no gushaka kugira imiryango kuba abantu nk'abandi mu kinyarwanda ndumva twarakoresheje uburyo bwiza cyane bwo kubisobanura babashyize mu kato bakabashyira mu kabo kato bakabavana mu bandi bantu byabaye ibintu bigoye cyane kugira ngo twumvishe abanyamatorero ko gufasha abantu bafite ubumuga ntabwo bibafasha ari bo bonyine witayeho gufasha ukeneye no gufasha imiryango babamo
no gufasha umuryango rusange gusobanukirwa uburyo bwiza bwo kwita ku muntu ufite ubumuga. Twatangiye twebwe abafite ubumuga gukora ubuvugizi, gukora awareness raising, ubukangurambaga kugira ngo abantu basobanukirwe ko icya mbere za kiliziya n'insengero zigomba kuba abantu bose bazisangamo, bashobora kuzinjiramo, bashobora kuzisohokamo bitabaye ngombwa ko ufite akagare agomba kubona umuntu umusunika cyangwa se umuntu umuterura. Kandi urumva nta muntu mukuru wifuza bamuterura bitabaye ngombwa. Na wa muntu ufite akagare nawe ubwe yumva atajya gusenga niba atari bushobore kwinjira mu kiliziya cyangwa mu rusengero. Muri za kiliziya wasangaga abantu benshi bagenda babyigana bagerageza kurwanira kubona umwanya, nta wita kuri wa muntu ufite ubumuga bwabo, ubumuga bwo kutabona cyangwa ubumuga bw'ingingo, ahubwo bumva yagombye ubundi ntiyarakwiye kuba yaje, ubundi yajyaga yaguma mu rugo. Imana kwibizi ko afite ibibazo, ubundi yajyaga. Urumva rero ibyo ngibyo ni uburyo bwo kuduheza. Kandi nyamara abayobozi b'amatorero bumvaga koko mu by'ukuri ariko byakagombye kumera, cyane ko twabayeho imyaka myinshi twumva ko utubaraza cyangwa se escalier ari ibyongera uburanga ku nzu, ugasanga niyo bitari ngombwa hari aho bashyizeho esikariye uzamuka winjira mu nzu wagera mu muryango ukongera ukamanuka, kubera ko bumva ko za esikariye zongera uburanga. Ariko nyamara za esikariye hari abo ziheza. Leta yacu ibyo ngibyo yarabyumvise, yatangiye gutegeka ko nta nzu za rusange zagombye kuba zifite esikariye, zagombye kuba zifite uburyo winjira mu nzu utagombye kuzamuka esikariye, cyane ko n'abantu bafite imyaka ikuze za esikariye zirabagora. Ibiborohera nuko bakwinjira hatagombye esikariye. Ibyo ngibyo birashobotse, ariko se turinjira mu rusengero bati abafite indirimbo murebe indirimbo iyi, abafite ubumuga bwo kutabona turi bwumvirize gusa. Nagerageje nigeze kugerageza kuvuga ni ese ibi bitabo by'indirimbo, nshatse igitabo cy'indirimbo kiri muri Braille hari aho nakibona, barambwira ngo nta mpamvu kubera ko ubu ngubu ushobora kuzibona kuri telefone bakazi kuririmbira. Nonese jyewe nshatse kuririmba bandirimbira, yego jyewe nshatse kuririmba byaba ngombwa ko mfata mu mutwe, kuki se abandi batagomba gufata mu mutwe? Cyo kimwe n'ibitabo by'amasengesho, nta kuntu naba nifuza rimwe na rimwe kwicara ngafata igitabo cy'amasengesho ngasoma ya masengesho. Ariko oya, nta bihari muri Braille, nta gitabo cya misa gihari muri Braille. Kereka nshatse umuntu ugira ibyo nsomera bimwe ibyo numva nifuza cyane nkabyiyandikira. Urumva rero turacyahejwe, turacyari mu kato. Nanone abakristo nimfata ya Bibiliya yanjye muri Braille nkagerageza gusoma, biratuma abakristo sinzi yenda nta nubwo bari bwumva ibyo nsoma bari bube bafite amatsiko yo kureba uko nsoma kuruta ko bumva ibyo nsoma. Niba abandi bafata ikaramu bakandika, yenda mfate tablete yanjye na ponso ngerageze kugira ibyo nandika, yenda hari no kwandika imirongo basomye
urasanga abantu bose bashaka guhaguruka ngo baze kureba ibyo ndi honkora ibyo ni ukubera ko twahawe akato ubwo buryo bwo gusoma n'ubwo buryo bwo kwandika abantu ntibabizi ntibabimenyereye ibyo ni ibintu twagombye kuba dukora ku buryo abantu babimenya bakabimenyera bareke kudushungera kuko no gushungera bitera umuntu ipfunwe akumva ashaka kwihisha cyangwa agatinya kubikorera mu bandi bantu ibyo ni ibintu abayobozi bacu mu matorero badufashamo ntabwo akazi k'amatorero kaba pastori kaba padiri kaba bishop ari uguhagarara ku gituti akajya kubwiriza gusa hanyuma noneho yasohoka akaba umunyacyubahiro nanyura ku muntu ufite ubumuga bwo kutabona aramucaho nanyura ku muntu ufite ubumuga bw'ingingo ugenda ku mbago aramucaho nta nubwo amusuhuza kuko yibaza ko za ntoki zakomeje kuba zifashe zambago ziriho icyuya ntabwo ashaka ko zimukora arababaye muribuka ya nkuru y'umusamariya mwiza wa mu high priest wa mutambyi na wa mu rawi wa mu lewi bakaza bakihitira wa muturage yenda hari n'umuhinzi cyangwa n'umucuruzi wigenderaga w'umusamariya araje asanze umuntu bakubise yaguye hasi akaza akamubwira ati yewe mbega umuntu kandi aracyahumeka disi ndebe ukuntu namugeze ahantu bamwiteho adapfa aguye ku gasi kandi abantu bahanyura nyamara umutambyi mukuru n'umurewi abayobozi b'itorero bahanyuze icyo turiho tuvuga ahangaha rero ni iki abayobozi b'amatorero izi ni inshingano zanyu ni mwebwe bireba ni mwebwe mwigisha abaturage bose n'abayobozi b'igihugu cyacu kwita ku bantu bose kimwe ni mwebwe mwagombye kuba mudufasha gukora ubu buvugizi si no kubudufasha gusa kugira uruhare mu kubikora nk'uko mugira uruhare kubaka amavuriro kubaka ibigo by'amashuri kubaka mbese ama university ayo ni amafaranga menshi cyane muyakoresheje no kugerageza kuzamura imyumvire y'abanyarwanda cyangwa se y'abaturage bose b'isi kumenya abafite ubumuga no kubitaho kugira ngo babe bamwe mu bandi bose ibyo byagira uruhare rukomeye noneho mu gusoma ya bibiliya sinkajye ngomba kuyisomera mu cyumba iwanjye gusa niba ngiye gusoma ibice kuko nabishobora niba ngiye gusoma ibice mbe nashobora gufata cya gitabo kirimo bya bice ngiye gusoma mbijyane ku rusengero ndumva hari umuntu wigeze kuduha ubuhamya ko yagombye gufata imashini ya Braille akandika ibice agiye gusoma ugasanga birabacanze pastor aribaza tudupapuro tubiri nitwo ibice ugiye gusoma bose ni bibiliya sindabwirwa n'iki niba ntacyo wahinduye ariko ntacyo yari yahinduyemo yari yafashe ya mirongo arayandika kugira ngo abashe gusoma mwumve uko tuba twarakoze uko dushoboye kugira ngo tugaragare mu bandi twakwifuza ko abayobozi bacu b'amatorero baba bari kumwe natwe mu kudufasha kugaragara mu bandi tube abakristo kimwe n'abandi bakristo iyo muriho muhugura abamama kugira ngo bivane mu bukene muhugure n'abamama bafite ubumuga bwo kutabona hamwe n'ababandi
kugira ngo nabo bashobore kwivana mu bukene. Mu go the extra mile bw'ikinyarwanda cyanze. Tera intambwe ugende ikindi kilometero kugira ngo ushobore kuzana wa wundi wagasigaye inyuma ye gusigara inyuma. Marayika mwejuru bazaguha amashyi. Murakoze cyane. Mushimire Dr. Ngirango na Directeur Jean Marie yatubwira nawe gacyo kubyo masaka bakora tukaza no gufata cyakiciro kindi. Murakoze cyane. Ntabwo byoroshye kuvuga nyuma y'abagabo babiri n'umumama. Biragoye kuko basa n'abavuye muzingo. Nkuko rero SG wa Societe Brica bivuze nitwa Mukeshimana Jean Marie Vianney, akaba ari njyewe umuyobozi w'ikigo gishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abantu bafite ubumuga kutabona. Ni ukuvuga ko njye mpura na baba nyarwanda akenshi twita ngo ni abaturage bandi babavuye iwabo batazi ikintu na kimwe, adashobora kwiyambika, adashobora kwikorera isuku, ibintu byose ari ukubimukorera, hanyuma ugatangira kubimutoza kugira ngo nawe kugira ngo agire agaciro mu muryango ari uko abasha kugira ibyo yikorera. Ndagaruka rero inyuma gatoya. Abatabona cyangwa se abafite ubumuga bavuka mu muryango. Uwo muryango tuvukamo ni ubamo abakristo. Abakristo bava muri iyo miryango nibo bavamo abapasiteri, ndetse n'idini cyangwa se kiliziya akenshi nibi bishingiyeho. Nyankunda kwibaza ikibazo kimwe, iyo umukristo atakijya gusenga babaza ujya gusenga muri urwo rugo kukikana katajya gusenga. Ariko iyo hari umuntu ufite ubumuga ibyo rusengero ntago birureba, ntago ashobora kumubaza ngo kubera iki utaza n'umuntu ufite ubumuga kuza gusenga. Icyo ni ikibazo nyangira. Kandi uriya muntu ari mu muryango, ngira ngo nanababwire ikintu gikomeye cyane, uriya muntu ufite ubumuga akeneye guhumurizwa. Sinzi niba mutabyumva. Kandi ijambo ry'Imana twabonye ko ari ryo rihumuriza kurusha ibindi byose. Uriya rarabikeneye, niba ujya gusenga ukagenda umusize mu rugo, kandi ukaba uri umukristo mwiza utanga amaturo, uriya muntu usize mu rugo wumve ko hari byinshi utabashije kumukemurira. Iyo dufite ubumuga rero mu muryango, twe ntabwo badufata nk'abantu, ahubwo badufata nk'imizigo y'uwo muryango. Donc tuba turi fargo cyangwa se donc n'umuzigo baba bikoreye. N'abantu iyo bavuga kenshi barakubwira ngo disingo kwa kanaka ngo hari impumyi, ariko disikanaka yaragowe ni ikibazo. Urumva uri ikibazo mu muryango, uri ikibazo ku itorero, uri ikibazo ahantu hose wabaye ikibazo. Nkaba rero njye mu nshingano mfite ibyo bibazo mbashaka kubikuraho kugira ngo umuntu nasohoka mu kigo azasohokemo ari independent, donc yigenga, ashobora kwigenza, ashobora guhinga, ashobora korora, ashobora guteka, bya bintu byose bisabwa kugira ngo umuntu abashe gukora abikore, kandi abikore nta muntu ubimwigishije, kuko umuryango ntabwo uzubwo buryo bwo kuwimwigisha. Ariko iyo abashije kuhagera arasohoka agasohoka ari umuntu, navuga ngo umuntu wujuje ibyangombwa uri busohoke akagenda akagira umumaro mu muryango, ari nacyo cyifuzo cyacu, cyane cyane ko burya bakwita nyine uwo muzigo kubera ko iyo bagusize wicaye aho bagusize niho bagusanga. Iyo bahagusanze bagufata nk'umuntu utagira akamaro, ariko iyo basanze bavuye guhinga bagasanga watetse, icyo gihe hari umurimo ubakuyeho, baravuga bati wa mwana wacu hari akamaro afite. Rero aho dusengera iwacu abantu bafite ubumuga barahaza rimwe na rimwe, cyangwa se banahagera bagacibwa intege n'uko bafashwe muri urwo rusengero. Akenshi badufata nk'abanyabibazo kuruta uko twaba abanyabisubizo. Uyu munsi Societe Biblique yadukoreye Bibiliya y'abantu bafite ubumuga bwo kutabona. Iriya Bibiliya murabizi neza ko icyo Bibiliya ifasha umukristo murakizi, natwe n'ikizadufasha. Icyo rero tubasaba ni uko mwatubera abavugizi, hanyuma iriya Bibiliya yasohotse
nkuko mugenzi wanjye yabivuze umuntu ugiye gusenga ajya agenda yifite kandi ahabwe n'umwanya wo kuyikoresha twegwe nicyo twifuza aho kugira ngo azayijyana ijyane mu kwaha hagati nk'abandi bose nagera mu kiliziya buri n'icyo ayikoresha icyo gihe bizamuca intege ubutaha ntabwo azayizana turashaka ko abantu bafite ubumuga cyane cyane bafite ubumuga kutabona bagira inshingano mu nsengero iyo umuntu afite inshingano mu nsengero icyo gihe nawe agira umwete wo kujya horaza murabizi neza ko abantu bafite ubumuga kutabona bazi kuririmba bararirimba pe ariko yari muri korari ijwi ryabo rirabanyura ariko ntibashobora kumuha role ngo agire inshingano muri iyo korari kuko bamufatanye n'umuntu uraho uririmba gusa udafite ikindi kintu ashoboye gukora rero nkuko twabivuze ubushize abantu dufite ubumuga cyane cyane afite ubumuga kutabona turashoboye icyo dushaka nuko mwebwe mudutega amatwi mwamara kudutega amatwi hanyuma natwe tukabereka ibyo dushoboye uyu munsi rero babahamagaye rwose nishimye cyane muri ijwi rirangurura rikagera ahantu kure cyane dufite abafite ubumuga cyane cyane bwo kutabona bazi gusoma bazi kwandika ibyo rero bazi bazabyerekane mu rusengero cyangwa se n'ahandi handi bazaza mu maradiyo yanyu igihe cyose azafite akantu yitwaje azaze agakoreshe kuko kazaba kabaye imbarutso yo kutubera abavugizi uyu mwanya rero babahamagaye ngo mubaze ibibazo ariko ndatekereza ko si ukubaza ibibazo gusa ahubwo icyo twifuza nuko imyumvire yahinduka yamara guhinduka icyo gihe tukajyana mu nzira imwe abantu babyumva kimwe buriya umuryango nyarwanda ndavuga iwacu aho tuvuka ku mashyiga niho ibintu bipfira ukuvugizi bwakorewe mu rugo bwaza mu rusengero kuko rura rusengero nyine baruzamo baturutse mu ngo ibibazo nibo babizi nibo bakagombye no kubigeza mu nsengero uyu munsi societe biblique irimo irarwana n'ubuvugizi natwe ubwacu turwana nabwo kuva muri 94 Dr. Kanima ntabwo yababwiye irishyirahamwe cyangwa association yashinzwe muri 94 kubera impamvu yuko twari twabonye ko abantu bafite umwuka kutabona bibera mu rugo nta kintu na kimwe bazi gukora wamubwira uti hati kiraye akavuga ati ibyo sinabyigishijwe mwebwe mugira imana ikomeye cyane iyo mugiye kwiga munyura ahantu bari gukora ibintu mukigana twe ntabwo twigana ahubwo turigishwa bakadukoresha kuri bya bintu kugira ngo tubashe kubikora neza iyo rero tubonye uko twiga tukigishwa n'ababizi tubikora neza abantu bafite ubumuga bwo kutabona mubona mu muhanda bagenda basabiriza akenshi n'imiryango yabo nibajyana gusabiriza ariko mwumve neza ko umurimo twahitiwemo si uwo gusaba hari umuntu mwigeze mubona abahereza igikombe cyo gusabara hari umuntu mwabonye bashima ko yasabye birumvikana ko ari umurimo utari mwiza niba ari umurimo tutapresenta mu gihugu ngo baduhe igikombe tukavuga abazi abatabona tuzi gusaba pe turabizi cyane ngo baduhe igikombe murumva ko ibyo bintu nta shingiro bifite sibyo rero nuko kabyaramwe mukomeze mudukorere ubuvugizi ndabizi neza ko ijwi ryanjye aho ryageze ibintu birakemuka abantu bacu bafite umwuka kutabona iyo bigishijwe barakora kandi bakiteza imbere bagateza n'igihugu imbere rero agira ngo nongere mbashimire muratubaza nibyo ariko wenda na nyuma yo kubaza turi buze kujya inama cyane cyane ko hari ibyo tuzi ariko namwe ntabwo imyumvire yanyu iri hasi namwe hari ibyo muzi ni ukuvuga ngo hari ibyo mushobora namwe kuza kudufasha gusubiza siko bimeze ndumva rero nabashimira mwakoze cyane kuza imana ibahe umugisha urakoze cyane ufite indema aravuga ati ubwo gutanga guhura n'itangazamakuru mwatangaje ko nta gahunda ihari yo guhindura amazina none muri iyi nayo yawe ariko bikimeze ufite inema ngira ngo ubwo duheruka guhura n'itangazamakuru twavugaga gushyigikira bibiliya n'ubu turacyabivuga kandi uko nyine bibiliya ikwiye gushyigikirwa kandi ishyigikirwa ni ya misiyo tuvuga yo kugeza ibyanditswe ku muryango nyarwanda ku bakristu n'abatabona barimo sibyo kuko naha twicaye ubu nyine ni ukuvuga ngo harimo imbaraga z'abantu zadushyigikiye kugira ngo nibitubashe kubivuga hanyuma rero nk'uko nakubwiye wenda dokita aze kumfasha kubiva imuzingo kurutaho amagambo yagiye ahindurwa abantu bakumvikana mu mvugo y'ikinyarwanda ari ukugira ngo abantu bakosore ibintu bisa no gupfobya abantu sibyo
kandi ndatekereza nubwo ntakwibuka neza uko ibihe byagiye bikurikirana hagomba kuba hamaze kubaho nk'inshuro ebyiri duhinduyeho sibyo niko ndatekereza wenda Dr. ze kumfasha kuko we abibamo buri munsi hari amazina menshi numva nashaka no kuvuga no kuyatanga ingero ntago nabikora ariko tuyaziranyeho sibyo asa n'ibitutsi asa no gupfobya ayo ntago nayavuga hanyuma abantu bakagerageza gushaka ijambo ry'agaciro ribereye noneho ariko bibiliya verisiyo ya mbere y'ikinyarwanda tuyifite mu 1959 sibyo hanyuma abantu baza gukora adaptation cyangwa se kongera kureba indi nyito indi traduction muri 1986 baza bibiliya ijambo ry'imana 1993 abantu bakongera bakora rutushi kuva rero 1993 nta wundi mushinga turagerageza wo kongera gukora ngo turebe ko twasubiza iki kibazo cyo kuza guhindura inyandiko yanditsemo uyu munsi y'ijambo ryitwa impumyi ryo reka ndivuge uko riranditse nyine kubera iki n'ibindi bitabo byose byanditswe uretse na bibiliya ubu birabitse mu library ntabwo ubwira abanditsi rero ngo nibagende bajye guhindura wende umuntu wasohoye igitabo muri mbere yuko iyi nyito ihinduka dusubire gushaka ibitabo byose byavuzwe muri icyo gihe dusaba abanditsi n'abahoteli babyo kuza kubihindura noneho ariko bibiliya ikagira n'umwihariko ufashe iri jambo rimwe ririmo hano rivugwa ukarihuza n'inyito igezweho uyu munsi imaze guhindurwa kabiri ishobora no gukomeza abantu bakayikoraho ku byose birashoboka usanga iri jambo riribuze kuba rifite interuro gira ngo icyo mbyumve nufata rero espace inyuguti zari zigize ijambo rimwe ukarisimbuza interuro igizwe n'amagambo atandatu cyangwa ngahe umuntu ufite ubumuga bwo kutabona numva ari interuro ni phrase ubwo biraza gusenya icyo bita paratexte yose biraza gusenya birasenya amapaje birasenya inyuguti birasenya ibintu byinshi cyane ibyo rero mbanze mbabwire ku bwabyo birahenda kubihindura gutyo ukajya muri soft copy ukajya guhindura ubwo urongera utangi di commande ku ruganda bongere ba programme uko biza kugenda ibyo bintu bifite igiciro kinini cyane ariko none nabirangiza abantu bashobora kongera kwicara batari ku niri jambo ririmo rirangizamo ibindi bintu reka twongere duhindure urongera se nanone ukomeze ukore iyo adaptation muri iyo nzira ingana gutyo ahubwo tukavuga tuti icyoroshye ubu none aha dushobora gukora kiri kihuta reka dukore ubukangurambaga kuko igikomeye si uko ibintu byanditse ahubwo umuntu uhagaze urimo kubivuga arabisubiramo kangahe arabiha kahe gaciro nabanza amenyeshe abantu agiye kwigisha ibyo mvuze babwire ngo iri bibiliya yasohotse muri iki gihe iri jambo ryanditswe nuko ariko mwitonde siyo turi gukoresha muri interpretation y'inyigisho ye akoresha amagambo yemewe ubwo nibura kugeza aha ngaha ndibwira ko iki naba ngishubije hanyuma ni wenda ntago navuga ngo nta gahunda ihari sinzi niwe nako twavuze wenda icyo gihe ahubwo nituzongera tukareba abantu barabiganira ngira ngo nabo bavandimwe turabiganira nituzabona hageze kuri aho tudashoboka kongera guhindura tukabyemera tuzakora proje turebe birakostinga iki kugira ngo tunahindure imyandikire ibyo nabyo nta gitangaza cyaba kirimo nyange twavuze ubushize nuko none nta proje n'ubu ngubu nakubwira ko dufite ngo nkubwire ngo kuko ni nkubwira ngo iraho urambaza ngo izasoza ryari ntago turayitangira ariko nibivuze ko itashoboka nubwo none ntari namenya iki costinga igiciro cyabyo ariko igihari cyo gukora n'aka kanya ahantu nibagabanye mu kanwa gukomeza kuvuga amagambo atemewe nana yasoma ayasome yongeyeho ngo hatagira umuntu ukomeza gukoresha ijambo nubwo ryanditse kuko ryanditswe mu gihe ntawe uri warigeze atekereza ubuvugizi ndibwira ko nabanyivuzeho wenda ikindi cyabajwe doctor ushobora no kuza kugisubiramo kugira ngo yumve neza icyo wavugaga portion ya kabiri
ariko wenda ukikishyiramo reka mpite mvuga ku cya Manase yavuze imishinga yindi twaba dufite kuri aba bavandimwe anambaza gutekereza no ku bandi iby'imishinga dufite nabivuze ariko buriya yose ikintu irimo ni kimwe ubwabo turahura hari ukubigisha ubwabo rwose kugira ngo umuntu wabanze ave mu cyo nakwita ihungabana ry'ibyamubayeho tukamarana n'abimisita ati n'itanu tukabigisha tukabazana hano tukabubahiriza tukababwira iby'indangagaciro n'uburenganzira bwabo icyo ni cyo cya mbere icya kabiri ni ukuganira n'inzego babarizwamo hanyuma icya gatatu ni imiryango yabo inzego bwite za leta cyangwa se amatorero uretse ko hari aho usanga n'abandi babikora aho ntabwo nabo bakwitwe twenyine ikindi rero ni ukubahuza n'ibyanditse byera nk'uko navuze iyo niyo mishinga dukorana nabo ubwo wenda tuzagera ibintu dutera imbere dushake n'iby'iterambere dushake n'umurimo wo guhinga dushake n'inka yo korora dushake n'ishuri n'ibindi ibyo nabyo ndabizi ko ari ikindi abantu bose bashobora kwibaza abandi bafite ubumuga bw'ubundi buryo nabo nuko uyu munsi wenda turimo kuvuga ku bafite ubumuga bwo kutabona ariko n'abandi urugero natanga wenda n'abafite ubumuga bwo kutumva nabo dufitanye nabo imikoranire cyane cyane hari ishyirahamwe umuryango wabo ukorera mu gihugu nabo turimo kureba ko twabonera bibiliya yo mu marenga bible muri sign language hanyuma icyanyuma ku bandi bafite ubumuga bw'ingingo ni ya sensibilisation mu matorero tubabwira ngo mugerageze umuntu ahantu hose mu rusengero mu nyubako abantu bagira access ahantu ariho hose ye kugira nawe umuntu ahezwa no mu office umuntu yijya mu biro arinze gushaka umuterura kandi we nafite nyine ka wheelchair agashobora kumugezayo nubu ari gutyo nagusubiza nagusabaga ko wakongera kuri ingingo ya kabiri kuki urabaje docteur kugira ngo refreshing noneho nawe gice kivugaho kubijyanye nibyo amaze gusobanura nubwo nabaye convinced ariko nagira ngo mbaze ku ruhande rwanyu ese muri satisfaite yuko bible uko imeze uko byanditse na interpretation yabo byabyo uburyo bikorwa mu cyangwa hari ubundi buvugizi bwakorwa ibintu bigahinduka murakoze cyane nk'umuntu wasomye bibiliya imyaka myinshi nkaba naragize n'uruhare kwigisha iyobokamana mu kigo cy'amashuri muri segonderi hari ibyo umuntu abazi kuri bibiliya icya mbere bibiliya twayibonye mu kinyarwanda isemuwe kuva mu zindi ndimi yageze muri izo ndimi isemuwe kuva mu zindi ni ukuvuga ngo ni uruhererekane rwa bibiliya zagiye zisemurwa yavuye mu ndimi yanditswemo n'abariya bayanditse iriya myaka ahisa bimbwira vuba ngo ngire vuba yavuye mu giheburayi ijya mu kigereki iva mu kigereki ijya mu kiratini iva mu kiratini ijya mu cyongereza nuko gutyo kandi igiye mu cyongereza cy'imyaka ya kera cyane ubu ngubu ushobora kuyibona y'icyongereza cy'icyo gihe authorized version cyangwa King James aho baba bandika ashaka kuvuga you akavuga thou cyangwa ye you shall thou shalt urumva thee wowe mbese ni icyongereza kigoye ariko kiraryoshye yewe ndagikunda noneho rero ikindi hari aho usanga iyo bavuga umuntu ufite ubumuga impumyi ntabwo bavuga umuntu ufite ubumuga ntibaba bashaka kuvuga umuntu ufite ubumuga bwo kutabona iyo Yesu agira ati ubu sinahita nkubwira ngo ni hehe
mu nkuru nziza aho Yesu avuga ati mwampumye mwe muyobora izindi ntabwo yavugaga abantu bafite ubumuga bwo kutabona yavugaga injiji ahandi nanone ndumva hari ahandi nanone bavuga impumyi batavuga umuntu ufite ubumuga bwo kutabona wasanga rero aho ngaho ugerageje guhindura inyito waba uhinduye context muri abanyamakuru muzi context icyo ari cyo waba uhinduye context y'ibyavugwaga noneho rero kugira ngo bashobore guhindura inyito yaba ari indi version cyangwa version indi bibiliya ubu ngubu dufite bibiliya yera bibiliya ntagatifu bibiliya nziranenge bibiliya jambo ry'imana ubwo haza indi nanone ifite ukundi yitwa kugira ngo dushobore kubona ya magambo za nyito nk'uko tuzifuza iyo namaze gusobanukirwa ibyo byose kandi nzi ukuntu biba bihenze gusemura ibitabo tuvuze bibiliya yera 66 tuvuze bibiliya ntagatifu 73 urumva byaba ari ibintu bihenze cyane byaba bihenze kuruta ko twakora ubuvugizi tugakora ubukangurambaga abantu bagahindura imyumvire kuri za nyito za zindi z'ibitutsi bakazireka nta nubwo ziri muri bibiliya buryo z'ibitutsi njyewe reka nzivuge zimwe bihume ruhuma nyiragahumyi gahumeri ayo ni amazina asobanura umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ntabwo ari muri bibiliya ayo magambo rwose ni bitutsi ariko hari abumva bisa naho ari ukubyinirira umuntu ariko ni ugupfobya umuntu ayo siyo magambo mbese amagambo dushaka ko ahinduka n'impumyi abantu bareka kurivuga ariko muri bibiliya kuzarihindura biragoye ariko abantu bareka kurivuga kuzarihindura mu bisigo mu ndirimbo mu mivugo hahandi dukeneye ijambo rigufi bishoboka hari igihe byaba bigoye ariko nanone nk'uko turiho tubishishikariza rireke kuba ijambo rikoreshwa mu buzima busanzwe bwa buri munsi kandi ibyo birashoboka mu cyongereza umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ijambo rya kera cyane ni blind ariko usanga ubu ngubu hari abavuga visually challenged visually impaired vision impaired kugira ngo bareke kumva ko ari umuntu sinzi ukuntu nabisobanura ni nkaho yapfukiranywe nta kintu azi nta kintu atekereza nta kintu ashoboye kubera ko ari blind ariko burya si nta nubwo ari ya nyito ni uburyo abantu bayifata nicyo dukeneye guhindura niyo mpamvu turiho tuvuga igikenewe cyane ni ubukangurambaga kugira ngo abantu bahindure imyumvire murakoze cyane turagira ngo rero kugira ngo bize kujya byihuta umuntu arabaza avuge n'uwabaza tugerageze kwandika ibibazo ahubwo tuze kujya tubafasha igihe agezweho tuze kuvuga ikibazo yari yabajwe kuko amugani bo ntibafite aho bari kwandika ariko turahababereye ikindi hariya hari kofi hari ti icyo umuntu ashobora aragifata twari twavuze ngo dukore pause cafe cyangwa se turindire tuze kubikorera rimwe dusoje kubaza ikizi ubwo ni ikihe muri ibyo byose abantu bashobora kujya basohoka gake
Okay, abandi bakomeza kubaza. Murakoze cyane. Hanyuma hano hari umugabo witwa Jean-Marie Emmanuel Mumbabarire, sorry. Emmanuel arimo arandika umuntu uzi ko ati yanditse kuri za liste, amugereho amwandike, amufashe bigende neza. Tugerageze kuba brief mu bibazo. Aricyo Jean-Marie ashaka gusubiza? Murakoze cyane. Nimpa mupenda agira ngo mbashimire. Ubu ngubu isi turi mu isi yo kurwanira uburenganzira. Ari nayo mpamvu mwumva turimo tuvuga tuti ntimuzongere kutwita impumyi za ruhuma, turi mu isi yo kurwanira uburenganzira, kuko hari igihe cyashize ari kirekire turi munsi y'ibirenge by'abandi. Ngiye kuri Bibiliya, nta kintu nta commentaire njye nshyiraho cyane, ariko ngiye icyo ndwana nacyo nuri kwigisha. Umuntu wigisha twebwe turifuza ko uwe yahinduka mu bwonko, yasoma impumyi kugira ngo njye niba ndi mu rusengero rwiwe niyumve nk'umuntu uri mu rusengero, nibura ajye abasha kuvuga ati impumyi bavuga muri Bibiliya ni umuntu ufite ubumuga bwo kutabona. Njye nzataha nishimye nta n'ikindi, narindiriye ko ijambo rizahinduka muri Bibiliya. Ku kibazo mwari mwambajije rero, uyu munsi amadini aragenda akamanuka hasi akajya kwigisha gusoma no kwandika kugira ngo abakristo babo bazabashe gusoma Bibiliya. Nibyo abini twavuze kare, wagira ngo abatabona bose abakristo babo. Ntabwo iyo gahunda bari bayishyiraho. Ubu uyu munsi ahantu higishirizwa Braille ni mu mashuri asanzwe ya Leta cyangwa se yabihaye Imana no mu kigo cya Masaka, niho tubasha kwigisha Braille. Ahandi hose turasa nk'aho tukiri mu bwigunge, turacyahejwe. Ariko ngira ngo niyo mpamvu twicyangaha ubwo buvugizi bukorwe n'abakristo batabona n'abakristo babo, niba batazi gusoma bigishwe Braille kugira ngo ya Bibiliya Societe Biblique yaduhaye izajya isomwa nta zindi mbogamizi zihari. Murakoze cyane. Yabajije abaza mu kigo niba ntibeshye tubaye ikigo cya Masaka, tubahitamo gute, kriteria ni izihe. Ndagira ngo mbabwire ko ikigo cyitwa Masaka Resource Center for the Blind, MRCB, akaba ari ikigo cyashinzwe n'umuryango witwa RUB, Rwanda Union of the Blind. Bamaze kubona ibibazo abantu bafite ubumuga kutabona bagira mu miryango iwabo, ntacyo bashoboye gukora, mbega muri make ni abantu bicaye bari wa muzigo naho zimvuga kare. Ikigo kimaze kujyaho rero, hari ibyo cyashyizeho kugira ngo abo bantu binjira mu kigo bazige. Icya mbere ni icyo twita mobility and orientation. Tukigisha Braille, tukigisha sport, family planning, counseling, daily activity of living, tukigisha n'ubuhinzi n'ubworozi. Ariko muri kino gihe twamaze gushyiramo noneho n'imyuga, tumaze gushyiramo icyo bita knitting, kudoda imipira, harimo na sport massage, nayo ubu ngubu imaze ukwezi irimo. Ibyo byose rero twabishyizeho kugira ngo abantu bafite umwuka kutabona babashe kugira icyo bakora, tubigishe gukora, basubire mu muryango bajye gupratika ibyo bigiye mu kigo cya Masaka. Cyane cyane ko twamaze kubona ko umuntu ufite ubumuga kutabona, uretse kuba atareba imbere ye, imirimo yose ashobora kuyikora uretse gutwara imodoka, kandi nayo wenda iterambere ni riza tuzayitwara. Abantu rero baza mu kigo ni abantu bafite ubumuga kutabona baturutse mu gihugu hose, ni ukuvuga ngo ni urubyiruko n'abantu bakuze. Tubahitamo tubahabwa kenshi n'amashyirahamwe, tukabahabwa n'abantu bize mu kigo, tukabahabwa n'ibitaro bivura amaso byaba Kabgayi cyangwa hano Kamonyi. Abo ngo nibo baduhereza abanyeshuri. Ariko uyu munsi natangiye no kujya fata abana kubera ko hari abana biga yagera mu wa kabiri primaire agahita huma. Uwo ntabwo yaza ngo umwe iyo serivisi kugira ngo asubire mu buzima busanzwe none hajye kwiga bisanzwe. Ubu turimo turafata abanyeshuri bari guhuma barangije university cyangwa se bari muri university kugira ngo tubasubize mu busanzwe, basubire mu mashuri bajye kurangiza, ko twamaze kubona ko bishoboka. Uyu munsi turimo turahugura abantu bahumye bari mu kazi. Dufite umubare utari mukeya w'abantu bahumye bari mu kazi, twagira Imana yaza bataramwirukana akaza tukamuhugura amezi atandatu agasubira mu kazi
niba ako yakoraga atagishobye kugakora bakamworohereza ku muntu n'uw'igihugu ntabwo ari umuntu ku giti kiwe kandi leta ikibereho ni uko tworohereza rero Masaka ni ikigo gifasha umuntu ufite ubumuga bwo kutabona gusubira mu buzima busanzwe kandi ibintu byose yateganyaga n'imishinga yari afite akajya kuyishyira mu bikorwa nta mbogamizi murakoze cyane Numva Jean Marie agerageje gutanga umucyo ku bijyanye n'imikorere y'ikigo cya Masaka ikanyure mu buryo bwihuta mpereye kuri Boniface uko itwarika hagiye gukorwa iki ngo zigira akamaro ubundi bibazo byose nshatse navuga ngo tuvuye kure mu rugendo turimo tugeze kure ariko naho tujya si hafi naho ni kure urugendo rurakomeje uyu munsi dufite niyibura bibiliya yanditse yose 2013 n'imyaka 10 ubwo urumva n'urugendo rutari rutoya ko Dr. Abizi ngira ngo nk'igitabo cya nyuma cya Esther yadufashije gukoramo editing ntiyabuze nk'amezi 8 cyamaze mbere y'uko nibura ize kuboneka yose none rero umuntu akibaza none se ko tuyifite icya mbere ni indiyisomo ngira ngo n'icyo umuntu yanaheraho abantu bafite ubumuga bwo kutabona ni bangahe ku ijana bazi gusoma ni bangahe ku ijana bazanabimenye hanyuma si iki kibazo nanone ko sinzi ubwoko bwa prevention twashyiraho ngo hatagira ubongera kugira iki kibazo nitanze urugero navuga uyu munsi ayo mahirwe ndayafite nawe urayafite ariko ejo byagenda uko udatekereza ntago tubyifuza ariko ndashaka kubabwira ko twishimira aho tugeze ariko turimo kongera kugerageza turebe niba hari technology yazashoboka tukagira copy n'inyandiko iri butange produit yoroshye gutwarika aho nihagera bijyanye no kutekereza zabimeze tuzihuta kuhagera ariko none icyo dufite ni iki icyo ni kimwe ninde twandikiye biratuyihaye ndi ariko none mugihe turakigeraho tubigenze gute bano bantu barahura bafite organization ihari imaze imyaka irenze ubu ni 28 RUB sibyo ni ishyirahamwe cyase n'umuryango nyarwanda bafite umugabo kutabona basanzwe bazi uburyo aba bantu babaha babavugira babaha service reka natwe tubabe hafi kino gitabo tukibashyikiriza sibyo hanyuma uko babigisha ubuhinzi uko babigisha n'ibindi zindi programu zitandukanye hongerwemo n'uburyo bari buze guhura n'ijambo ry'Imana hari n'ababifite bashobora kubitwara uretse kutayitwara yose birumvikana birahagije ko umuntu yaza akavuga ati gye rero ndifuza gutangira gusoma bibiliya ndi genyine Jean Marie bumpaye ubutumwa bwiza bwa Matayo bihere mu isezerano rishya sibyo hanyuma agatwara akoga portion kamwe kubera ko wabizi akagenda kwisomera yarangiza akagaruka agafata ikindi undi nawe akazagaruka gutyo gutyo mu gihe tutari twashobora kubona uko buri wese twamubonera iyi bibiliya nk'uko nanjye mfite intoya ntwara ifite ibitabo 60 na bingahe cyangwa 20 kubera ko iri mu nyandiko isanzwe ikitaragerwaho rero bigisaba imana twese umunsi cyagezweho kibaye ari igishoboka mu isi ya technology umuryango wa bibiliya uzihutira kukigeraho bidatinda akamaro kazo ngira ngo ubwo ni uko kunyura mu ishyirahamwe kugira ngo bikunde bikuzanye ikindi kibazo nta kibazo akavuga ati ko hari aho Yesu yagiye yigisha avuga impumyi ijabe impumyi muri context y'ubujiji akavuga ngo muri impumyi ziranda sizindi kubera ko mwana niwe gukora ibintu biriye si nka gutyo ariko handa akavuga ati Bartolomayo wavutse ari impumyi ayo magambo yombi ngira ngo ntagavuga ibintu bimwe none ukibaza uti muraza kubigenza gute kugira ngo ababwiriza butumwa bwiza baze gushobora context
igisubizo ni cyakindi umuntu nabanza amenye mu bwenge bwe ko atari byiza gukomeza kurepeta no magambo mu gihe yumva yamenyeshejwe yamenye neza yuko ari amagambo apfobya kandi abantu babitwigiye bakatuha ijambo rizima ubwo nuva ku cyambere rero no cy'ubu muntu wavukanye ubumuga cyangwa se bwafasha ageze hagati nasomaho nabivuze uko azabigenza ngira ngo sami wabyumvise ubwo usigaje ikibazo kibaza ngo noneho muri context y'ubujiji cyangwa yindi mpamvu yo yigishaga bizajya kugenda bite ubwo si umuntu urimo kwigisha we ntabwo umva icyo akuriye gukora reka we nanishyire mu mwanya we mpinduka kumubwiriza butumwa hanyuma ngende some ni abantu bananiwe gukorera abandi byiza bameze nk'impumyizi randa sizindi sibyo kubwira abakristo ngo iri jambo ry'impumyi Yesu yavugaga risobanura umuntu udakora neza ndacyafite se indi mpamvu yindi ihe gukomeza kurepita ayo magambo ahubwo hano byoroshye kurenza mbere kubera ko ndi buze kurikura muri context noneho ngo ndisobanure icyo yashakaga kuvuga sinkikeneye kuri repeta karenze rimwe rero nkibwira ko byumvikana ubwo noneho ni ikindi kibazo cyo kugira ubumenyi buhagije ku muryango w'abakristo ngira ngo ni nkacyo wibaza ni nkacyo ntago kikiri ikibazo cyo kuzamura agaciro k'aba bavandimwe bigiye kuba ikibazo kibazo ngo umukristo azabwirwa n'iki context igisubizo ngo ufite rero ni kimwe umuntu witwa umushumba w'itorero mu nshingano afite nusoma neza na Bibiliya zivuga iravuga ngo ni muhane muteshe mwigishe aziyigisha abantu ubutumwa bwiza nyine niko kazingira ngo kamatore aho bakristo rero bafite umupasteri bafite padiri bafite umuyobozi wahawe inshingano yo kubamenyesha icyavugwaga muri icyo gihe iyo ni théologie de base NTD na amahugurwa na amasengesho bakora ni naho bahurira ako nta kandi kazi kumupastor n'umupadiri ugomba kumenyesha abakristo be ijambo ry'Imana kari basobanurira reka soreze kuri Savenson ariko Savenson ngira ngo nawe birasa niba namwumvise neza aravuga ati tuvuge ko misiyo yo kugeza abantu bo Bibiliya yahageze n'abatabona bayibonye n'abatumva bayibonye twimagine ko misiyo yo kugeza kuri wese yagezweho nicyo kibazo ngira ngo ufite ugasigara wibaza noneho kuri transformation level murakora iki kugira ngo abantu bahindurwe narwo igisubizo rero ngo ufite iyo ngiyikoresha icyambere ni ukwizera icyakabiri hari umurimo w'amatorero na kiliziya hari n'umurimo w'Imana mu mutima w'umuntu reka rero turangize inshingano yacu hanyuma dukomeze gusenga Imana nayo irakomeza kurangiza ibijyanye no guhindura umuntu nta bushobozi wangiraho ngo mpindure nta nubwo nagira ngo nguhindure ariko hari tour hari aho nagushyira aricyo nagufasha nkaguha access nkaguha amahirwe nkagukingurira kugira ngo ugereho amahitamo yawe ari buze guhitamo ikiza ugahinduka wahitamo ikibi Bibiliya bivuga yeruye inzira nebyiri umuntu yaca hano umuntu yaca na nuko twarema rero ni nyuma yo kurangiza ibyacu dushobora gukora nk'abantu haba hasigaye umurimo wa Roho Mutagatifu Mwuka Wera n'Imana na communication y'Imana n'umuntu kugira ngo ahinduke ibyo gutera impungenge ibingibi Imana nayo irabizi ko none se nyine ntago ubona ko hari abatarahindutse none se burya ngo utarahindutse nuko adafite Bibiliya ubundi se abantu tubona mu rusengero buzuyemo wibwira ko twageze kuri kangahe kwijana y'impinduka abantu bakeneye kwifuza abantu ni benshi barasenga 90 kangahe kwijana ariko mu kanya gato ukabona noneho no gukuramo inda byazamutse n'ihoterwa ryazamutse n'ibyo byabwenge byazamutse n'ibindi ariko ntago bivuze yuko Bibiliya itakoze umurimo wayo kuko noneho itabonetse ubwo hazaba ibindi kubijyanye na n'impinduka nimubigireho ikibazo bikemurwa mu masengesho no mu kwizera ariko twakoze umurimo wivuga ngo tugomba gukora numva nabashimira cyane ndahera kuri iki kibazo kivuga ngo ntibakunze kubona abapasteri cyangwa se abapadiri bafite ubumuga bwo kutabona hari igihe kiliziya yahezaga
abantu bafite ubumuga bwo kutabona ngo be kwinjira mu bihaye Imana kubera gutinya ko abantu baba binjira mu bihaye Imana ari ugutinya ubuzima bwo hanze bugoye ntabwo bangaga kubakira mu gipadiri gusa ahubwo no mu kibikira no mu gifurere bajyaga banga kubakira kuko batinyaga ko ashobora kubaza ari yumva ko ahari niba yinjiye muri congregation y'abafurere cyangwa y'abapadiri nk'abo abihaye Imana yabahunze ubuzima bwo hanze ariko ibyo ni kera nagiye gusohoka muri mwishuri jyewe nsohoka muri primary nari maze kumenya abakobwa nkabangahe bagiye mu kibikira bafite ubumuga bwo kutabona kubera ko amakuva yaramaze kubibona ko hari abantu bafite ubumuga bwo kutabona icyambere bakwinjira mu muryango w'abihaye Imana bafite icyo bazajya kumara atari ukujya kwihishamo gusa noneho ikindi nabonye abapadiri byibuze nzi nka babiri batakaje ubushobozi bwo kureba ari abapadiri ntabwo bavuyemo barakomeje baba abapadiri ahubwo bize Bray noneho hari uwo nzi yari n'umunyarwanda yabaga I Burundi simvuze izina nta Bray yize ahubwo yize gukoresha uburyo bwo gusomerwa n'abandi akamenya isomo agiye kwigisha ariko agakora n'indi mirimo itagomba gusoma misa atari ugusoma misa akayikora kandi akayikora neza ntabwo yavuye mu gipadiri noneho kubera ko abapadiri bagiye babibona ko cyangwa se abashyiraho abapadiri bagiye babibona ko uwatakaje ubushobozi bwo kureba yari umupadiri akomeza akaba umupadiri kandi akabishobora bemeye no kwakira abandi bafite ubumuga bwo kutabona bifuza kuba abapadiri cyangwa abafurere akira kuba afite icyo ashoboye gukora kandi bakabibona ko agikora noneho kuba pasiteri rero nakubwira ku byo muri Kenya kubera ko ariho nakuriye ndabazi benshi wari directeur wanjye muri secondaire muri Salvation Army sinzi mu gifaransa niba mubita l'armée de la salve ha so yari nagiye muri secondaire ari umukapiteni abapasiteri muri iryo torero bagenda bagira amaranka nk'ayo mu gisirikare yari umupasitori ariko yari umukapiteni ntabwo yabonaga maze kuva muri primaire waje gusimbura umudirekiteri wari uhari wari umulayiki nawe yari umumajoro muri iryo torero afite ubumuga bwo kutabona muri mu babatista umuntu wize mu kigo nizemo wari umwarimu mu kigo nizemo yaje guhindura ajya kuba umupastori mu babatista yavuga yasomaga ivanjiri akigisha ijambo ry'Imana niwe wari umukuru w'urubyiruko amakuru nari mfite nuko mu itorero yigishijemo yayoboyemo urubyiruko mu myaka itanu habonetsemo inda zidateganijwe z'abakobwa ebyiri gusa mu myaka itanu bivuga ko ibyo yigishaga ni ukuri yabigezeho
noneho rero ho mu Rwanda ndumva mpabaye igihe gito cyane ariko kandi twumvikane mu Rwanda bafite ubumuga bwo kutabona barahezwaga kugeza n'95 abamaze kugera muri university ubu ngubu mu Rwanda kuva RUB itangiye ugereranije n'abandi bageze muri university ni bake cyane so kuvuga ngo muri abo bantu bake cyane wabubonyemo abapastori simbizi mubonzi jyewe nta mpastori nzima gakumba wiremera muri ADPR nubundi yari umupastori nubundi yaharaniraga kuba umupastori uramuvuze ndamwibuka kuko tugitangira twajyaga duhurira mu ishyirahamwe ry'Iremera ryaje gutatana ari uko abantu bimutse so kuba umuntu afite ubumuga bwo kutabona ntibyamubuza kuba pastori ntibyamubuza kuba padiri ntibyamubuza kuba umubikira cyangwa frere nk'uko bitamubuza kubaho mu buzima busanzwe hari ikindi nashobora gusubiza iby'abana bafite ubumuga bwo kutabona icya mbere hari uwari wabajije ngo ese buri torero ryagombye kuba rifite bibiliya y'abafite ubumuga bwo kutabona ntiturabona kopi zihagije ziracyari nkeya cyane so ntabwo byashoboka ko buri rusengero cyangwa buri torero ryaba bifite bibiliya y'abafite ubumuga bwo kutabona hanyuma ikindi kwigisha abana bafite ubumuga bwo kutabona ndumva mu bigo by'abafite ubumuga bwo kutabona twashoboye gushyiramo zimwe muri za bibiliya twabonye ngo ni ukuvuga twashoboye kugenda dushyiramo kopi nkeya kuri muri za bibiliya twabonye zashoboye kwandikwa na sosiyete biblike so abana bashobora kubona bibiliya basoma ariko bazisiga mu kigo kuko bazitwaye zashira mu bigo bisanzwe birimo abana bafite ubumuga bwo kutabona abo ni bake cyane kugeza ubu abo tuzi ndumva tuzi bane babiri baracyari bato baracyari hasi abari muri mukingo muri Rurindo n'abana batoya ndumva umukuru ahari ari mu wa gatatu primaire so ntabwo turagera aho twavuga ngo tugiye kugena uburyo bwo kubaha bibiri nanone muramba a hari umwana umwe gwisirabo nyagatare hari umwana umwe uretse ko mu mwaka utaha murumuna w'uwo nguwo urimo ashobora kuzabonekamo nawe so haracyari abana bake cyane mu bigo bisanzwe abahari bari mu bigo by'abatabona abari mu bigo by'abatabona ho hagiye harimo ibitabo ariko urumva bibiliya yuzuye yabonetse ku itariki 8 z'uku kwezi nta handi iragerera cyari kuri sosiyete biblike urakoze arakoze executive wa RUB umunyamakuru sinzi yabajije uko nacyumvise nuko umuyobozi wanjye agisubije ariko byarimeze niko byarimeze rako ngira ngo hari yabazaga ku ari rwitorero hari yabigisha abana ijambo ry'Imana nibyo babazaga cyangwa ni ibigo ubwo nakazi ka societe biblique ubu ntekereza ko ubu ngubu bibaye byiza tuvuge nk'abapasiteri kuko n'ubundi hari ukuntu bakomeza kuzamura imyumvire y'abapasiteri igihe cyose bazamura imyumvire batokamwe ka bibiliya bakakabaye ngira ngo nabo byafasha ku rusengero iwabo si iyo yaba ari ntamwe yabitewe ikindi uyu munsi abantu bazi gusoma
nabwo bibaye byiza ubundi gusoma nta nubwo byakabaye biri kusengera gusa no mu rugo nkuko bavuze byakagombye kubaho noneho we yajya gusenga igihe kigeze cyo gusoma nawe bakamusomesha nkuko nabandi ba Kristo babasomesha hariya imbere iki ahandi hantu dufite ikibazo gikomeye cyane ni mu matorero hariya murabizi ko mwanya bigisha ijambo ry'Imana nimubizi se ariko kubana bafite umugabo kutabona biragoye icya mbere ni ya mindset turi kurwana nayo ya myumvire ariko icya kabiri nababigisha hari ku rusengero ubwo bushobozi ntabwo bafite ntekereza ko rero igihe hari ikingiki niba turi gukora ubuvugizi kugira ngo abatabona bave mu bwigunge nabo bagana insengero ubwo n'abana tuzabakomozaho ariko bizasaba ko nababigisha bazabahugura kugira ngo bamenye ni buryo ki babigisha ni buryo ki babatwara uburyo bwo gutwara umuntu ufite umugabo kutabona no buryo ari uburyo buboneye bwo kubikora ubwo icyo giye nikigera ntekereza ko umushinga umaze kuba mugari ibyo byose bizakorwa kugira ngo babana bacu bari hasi mu giturage nabo bajye gusenga nta pfunwe bafite murakoze reka ngira ngo byavuzwe reka nanjye nyure muri makeya cyo mwavuze bere kuri fifi biroroshye rwose ndi usabe abantu hano bazaguhuze n'ababwiriza butumwa benshi n'abapasiteri kandi bafite umugabo kutabona kandi bakora umurimo neza nahoze mbisaba Theo mu biganiro fifa ajya akora muzamuhuze na Kayitare kandi abikora neza turamutumira ahantu henshi bari mu mahanga hirya no hino nuje nubu nibutse hafi ariko barahari birumvikana impamvu itatuma baba benshi harimo icyo kibazo cyo guheza cyahereye kera ni ukuvuga ko hariho amahirwe buriya babujwe yatakaye ku ruhande rumwe ariko noneho abashoboye kugira impano yihariye cyangwa se banagize iki kibazo baranageze mu nshingano ariko icya gatatu nanone nta nubwo wagereranya abantu bari mu Rwanda ngo ugereranye n'abafite umwe kutabona ubone pourcentage wenda nonese ngo tuyizamure se oya ntabwo aricyo twifuza ariko ubukangurambaga turimo nuvuga ngo ahubwo nuwerekanye n'agatambwe gatoya k'icyo yashobora naba ariko gashyirwa imbere kuruta ibindi ndumvira ko icyo cyavuzwe wambaje uti bibiliya igura ngahe navuze ngitangira rwose ko yatewe inkunga free mu buryo bwuzuye n'umuryango wa bibiliya w'ubudage kandi twibukiranye ko ntago dufite kopi nyinshi kwashyize ahagaragara inyandiko yuzuye na kopi zike cyane zabonetse nshobora gusaranganywa ntago rero ibijyanye n'ibiciro no ku isoko no kugura mwigura mu byibaza ahubwo turacyagera kongera kugerageza ko twagira kopi nyinshi zigatangwa nk'impano kugira ngo nyine abantu bayibone mu buryo butagoye Kamuzinzi ngira ngo yavuze bibiliya ntagatifu bibiliya yera nabiri ijambo ry'Imana tradiction twakoze kuri mu nyandiko ya Buraye twarakoresheje bibiliya ijambo ry'Imana sinzi niba wenda nkumva neza icyo bivuze mbibutse ko tugira version 3 z'ikinyarwanda bibiliya ntagatifu bibiliya yera bibiliya ijambo ry'Imana kuki duhitamo bibiliya ijambo ry'Imana rero bibiliya yera ni umwihariko ikoreshwa cyane cyane n'amatorero y'abaprotestanti Bibiliya ntagatifu ikoreshwa cyane cyane ntabwo navuga ko ari burundu kuko nanjye ndayikoresha nawe wayikoresha ariko nyine ni Bibiliya ntagatifu ni ya Kiliziya Gatolika Bibiliya ijambo ry'Imana rero ni tradiction iri buze kuba buri muntu wese yibonamo niyo mpamvu rero twahisemo gukoresha kugira ngo buri muntu wese nyine yisangemo tutaza kuyita imporoso cyangwa tuyite ya Kiliziya Gatolika kandi zombi nababwiye ko ni ikibazo cya adaptation gusa nta mpinduka zindi ziba ziri mu bijyanye n'ubutumwa ni tradition zakozwe mu bihe bitandukanye ari nacyo kibyita version nyine ubwo wenda kubanditse ibitabongera murumva icyo bishatse kuvuga docteur yagusobanura kurushaho ariko ntubitekereze ko ari inyandiko banyuza muri photocopies ngo hanyuma uvuge ngo zibaye nyinshi yego kugira ngo ushobore kwandika gusohora indi kopi y'ikintu cyanditswe a published work bigomba kunyura kuri publishers
ahangaha ndi nkene ku kinyarwanda ariko ndabizi urabyumva bigomba kunyura kuri publishers bigakorwa n'abafite uburenganzira bwo kubikora so bikorwa n'abafite uburenganzira bwo kwandukura bibiliya ntabwo byakorwa n'itorero nta nubwo byakorwa n'urusengero ibingibi turiho dukora hano urumva biriya byagombye kuva Korea ibindi twari dufite byavuye muri Compass Braille UK mu Bwongereza mu Budage so ntabwo hano mu Rwanda societe biblique yo mu Rwanda bavuga ngo bagiye gushyiraho inzu icapiro ryo kwandika bibiliya muri Braille ntabwo bishoboka ntabwo byemewe n'amategeko ubwo rero niyo mpamvu wumva twebwe banyirabyo turacecetse ntacyo tuvuga kuko turabizi ko bidashoboka suko tubyanze suko tutabishaka ariko hari ibyo tugomba gukurikiza amategeko urakoze yose ko buri kintu cyose kuri buri ntambwe yose twatera kugira icyo tubarira abavandimwe uyu muryango turagomba nyine kunyura muri rishyirahamwe ribareberera Edward naringize ngo nyiyereke ntago nafashe neza icyo yatubajije Edward mwagishubije urakoze ubanza ariyo mpamvu nta kintu nifite ariko n'igikurikiro cyashubijyanye n'abana yagomba kuba yakivugiye rimwe okay murakoze ngira ngo byaba rero yose murakoze cyane turimo tugana ku musozo ngiye ndashaka kubaza aba yaba Jamari ndetse na Dr. Kanimba twakunze kugaruka kuri Bible cyane ariko nkuko twabivuze mu butumire twabahaye twashakana no kuvuga kuri ku bindi bibazo bihari tubikorere awareness uyu munsi icyo nshaka kubaza yaba Jamari ndetse na Dr. Kanimba societe nyarwanda ifasha gute umuntu ufite ubumuga bwo kutabona mu gihe afite ikibazo cyihariye urugero ese muri ya miryango dukuriramo umwana ufite ubumuga bwo kutabona yafashwe ku ngufu bigenda gute ese umuntu ageze muri zebra crossing ashaka kwambuka afite ubumuga bwo kutabona na yankoniye bigenda gute abantu abatwara ibinyabiziga babasha guhita babimenya ese abari hafi babasha guhita babumva ngo bamufashe ikindi nshaka kubaza cases zihariye muhura nazo rimwe na rimwe n'amatorero atita watajya namenya ziba zimeze gute ese mubona amatorero ayita gute kuri ibyo bibazo menya ziba zimeze gute ese mubona amatorero ayita gute kuri ibyo bibazo twigeze kuvuga Jamari igeze kutubwira yuko mu matorero hakirimo ikibazo yuko batabaho umwanya ariko se noneho no kuyageraho bigenda gute iyo mwagezeyo ku ifunguro ryera muri Holy Communion babasha kubageraho babandi badafite ubumuga bafite ubumuga bwo kutabona bakabasavinga nk'uko basavinga abandi ese iyo umuntu atabashije kwigererayo bigenda gute so izo cases kugira ngo muduheho nka samari y'ibyo muhura nabyo ariko nanone n'icyo musaba amatorero kuko amatorero twese tuyabarizwamo nta muntu utagira aho asengera n'utahagira abafite mwene wabo hasengera murakoze cyane so murakoze cyane ahari yenda mbanze ubanza ari jyewe ufite kimbelembele so ndumva nigeze nabikomoje ariko nari mfite byinshi cyane byo kuvuga hari nabinyuzeho nihuta mu by'ukuri okay jyewe nsengera muri Anglikane muri paruwase Masaka kubera ko nahageze mpinduye mvuye indera maze kumenya ko i Masaka hari itorero Anglikane nasanze bariho bagerageza kuvugurura mu muryango hatari hari escalier bagira ngo gushyiraho escalier nibyo byiza bayishyiraho natanze amafaranga nababwira nti muyisibi kandi mushaka umuntu uzi kubikora neza abikore mu buryo
bugezweho. Anyway, ubujiji bwo kutamenya uburyo bwo kwita ku bafite ubumuga bwo kutabona ntabwo buri mu baturage gusa, buri no mu bayobozi. Si ubujiji kubera ubugoryi ni ukutamenya gusa. Iyo babimenye bahita babikosora, bahita babikora neza. Noneho ku ikintu cyo gushungera umuntu ufite ubumuga, cyane cyane umuntu ufite ubumuga bwo kutabona, icyo kiracyariho cyane mu Rwanda. So ugasanga umuntu agusanze ku muhanda urashaka kwambuka, yenda uri mu ntambwe eshanu kuva kuri zebra crossing, uriho uragerageza kwambukira aho itari. Aho kugira ngo umuntu akubwire ati ngo nkwereke aho zebra crossing iri, arahagaze ngo arebe niba uri buyimenye, cyangwa niba imodoka ziri buguhagararire utari muri zebra crossing. Ibyo biraba cyane. Duhora tukora ubuvugizi. Ubonye umuntu ufite ubumuga bwo kutabona agerageza kwambuka umuhanda, wamufashe. Ariko ugasanga aho kugira ngo bamufashe, icyo bashishikarira ni ukumushungera. Ni ibintu bizatwara igihe, ntabwo ari ibintu bishobora guhinduka mu munsi umwe. Ni ibintu bisaba ubukangurambaga kugira ngo bizashobore guhinduka. Ikindi kandi igaburo ryera, uvuze ku igaburo ryera ngaragara cyane. Ubu ngubu abantu bafite ubumuga bwo kutabona biga mu kigo cya Masaka. Abazi Masaka murabizi ko urusengero rwa EAR ruhana imbibi n'ikigo cy'abatabona. Abenshi basengera mu kigo cy'abatabona iyo bahaje bahita basengera muri Anglikane. Kubera ko muri Anglikane baramenyereye, ubwo rero bituma bashobora gufasha abantu bafite ubumuga bwo kutabona bakahakunda. Iyo abantu bahagurutse bagiye ku igaburo ryera, baraza bakamuhagurutsa abari muri protocole, bakamufasha kujya imbere agapfukama, agahazwa kimwe n'abandi bose, bakamufasha gusubira mu mwanya we. Ariko hari aho ujya ugasanga nta wibuka kukureba, uragenda ukicara abandi bakajya kwigaburo ryera, wowe ugasigara wicaye. Ubwo ugasigara ugira uti Imana wambonye, nari kugenda ariko ntibyanshobokeye. Ibyo ngibyo ndabizi, amatorero yose agira protokole. Byari bikwiye ko abari kuri protokole babona umuntu uje atari bushobore kujya ku igaburo ryera, bakaza kumubaza niba yifuzaga kujya ku igaburo ryera. Igihe aho baturira mu giseke bagahaguruka bakajya imbere, nanone hari igihe umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ahaguruka yifuzaga kujya gutura, ukabona baraza baramucaho gusa bakagenda bagatura bakagaruka, kandi yagerageje guhaguruka yatinye kugera kure ngo atagenda ajya imbere ajya gutura akagaruka akabura aho yari yicaye, ategereje ko yenda babibona ko yari yateye intambwe akava hagati y'intebe ugasanga baramucaho. Ibyo ni kwa buri muntu yumva agira ati usenda mufata nte ndamufasha nte, ahubwo akamuhunga. Ibyo mu nsengero zacu rwose bishobora gukosorwa, abashinzwe protokole ibyo ngibyo babikora. Hanyuma nanone gushobora gukurikirana umukristo uba muri urwo rusengero afite ubumuga bwo kutabona, cyangwa se mu itorero shingiro
cyangwa mu muryango remezo abari muri iryo torero shingiro cyangwa muri uwo muryango remezo bari bakwiye kuba babizi niba hari umukristo ufite ubumuga udashobora kugera ku rusengero kuko niba mu gaturika babikora nko mu baporo abadashobora kugera ku rusengero bagira igihe bakabashyira igaburo ryera n'uwo nguwo bashobora kumushyira igaburo ryera bashobora kugena igihe cyo kujya kumusura bakamufasha gusenga bagasengana nawe kuko nawe abakeneye kumva ubuhamya bw'abandi bantu abakeneye kumva kuririmbana n'abandi gusengana n'abandi no kubwirizwa so bari bakwiye kuba bagena igihe bakajya kumusura ndumva ari ibyo ngibyo nahita nibuka ubu ngubu ariko mu kuvuga ngo tube inclusive tuvaneho ihezwa ntabwo ari ukubivuga gusa hari ibyo tugomba gukora hari ibyo tugomba gushyira mu igenamigambi ryacu nk'amatorero kugira ngo dushobore gukurura n'abagasigaye be gusigara urakoze dokiteri nagira ngo burya kuvuga n'ururimi gusa biroroha muri mwe murimo murabaza ibibazo ariko buriya hari igihe mutekereza ko ibintu biba byoroshye abantu bacu bafite ubumuga wo kutabona nibo bantu ba mbere bahohoterwa bahohoterwa n'umuryango bagahohoterwa n'abaturanyi agahohoterwa naho yakagombye kujya gusengera ari buze gukura icyizere cy'ubuzima ahantu hose agenda ahohoterwa ngira ngo narababwire wenda tunabivugeho dufite abantu bacu bafite umuga wo kutabona cyane cyane b'abakobwa usanga yarabyaye akabyara umwana atazi se kuko no kumutera inda ntiyamenye uwamusambanyije murumva icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane rero buriya iyo utarashyira ikirenge mu cyuwo uri kuvugira biba bigoye cyane ndagira ngo nsabe ninde munyamakuru wicaye inyuma Diedone ngwino hano ninde mu mama ufite agasharupe nawe nezana ku gasharupe kazane zana ku gasharupe wakazanye ngaho gakunjemo kabiri gatatu mupfuka amaso gakunjemo gatatu mupfuka amaso wowe umupfuke Dieudonné nturi kureba aho wavuye rebayo uraharuze ntibabaretse kugupfuka uraharuze wa uraharuze ngaho nibagupfuke ntiwahabonye bagupfutse akiri inkono ujye kwicara akira dore ngiye inkoni ngaho ugenda ujye kwicara nyaruka rwose gerageza ntibikunaniye ngabipfukure mwabibonye tekereza rero umuntu ufite ubumuga bwo kutabona agize gutya agahoma angana na Dieudonné kuri yangana nose urabona yajya no kuri toilette ntaho yajya bigaragara ko umuntu ufite ubumuga bwo kutabona akenshi yahumye ari na mukuru atakaza icyerekezo ayo bintu yari yicayeho kandi yiriwe yicayeho ni ikibazo gikomeye cyane rero icyo dusaba rero ni uko mwumva uwo mubabaro dufite mukagerageza kutuvugira nk'abantu bafite ijwi rirenga hari byinshi dukorerwa dutinya no kuvuga kugira ngo tudakanga rutenderi birumvikana kuko turiho mu buryo bubeshejweho n'umuryango amahitamo tugira aba makeya cyane abagira amahitamo
ni ba abandi bafite akazi bafite icyo bakora avuga ati niyo nava mu rugo kubera ko nanze ibyo bashaka nagenda nkabaho abo rero ni bake cyane muzagenda muhura n'abantu ku muhanda bababyeyi bahetse abana buriya bari abana ntugire ngo akenshi baba bazi basi babatera izo nda bamara kuzibatera bakigendera kandi iyo yamuteraga inda gusa hazamo n'ubwandu akazamo itotezwa ry'umuryango wa muntu akabaho ubuzima bwe bwose ahungabanye mwajya muhura ukabanarasa n'igishushungwe ari uko atabuza ubwenge ahubwo ari uko yajugunywe hirya hino bikarangira ameze nk'agapapiye mu muhanda ndagira ngo rero ijambo ry'Imana riraduhumuriza societe biblique irabikora nibyo nagatonyanga mu nyanja ariko nyahunda kwisabira umugisha kuko sibo bakire cyane hari abandi bakire bakagombye gukora ibirenze byo societe biblique ariko ntibabikora ariko kubwo ubuvugizi ndatekereza ko iki ngiki kizavaho wenda guheza umuntu ufite umubwa bwo kutabona bikaba amateka abihaye imana rero abihaye imana reka mbabwire mwabagabo uramubwira ngo ntabwo ndi impumyi ngo rese nturi impumyi ngo bibiliya yaranditse yarakwanditse kuri impumyi mugatangira kujya impaka mugamubwira uti ngewe ntabwo ndi impumyi ndi umuntu kandi na bibiliya ibivuga urahakana gute kutari impumyi kandi bibiliya ibivuga mukaburana ugasanga rwabuze gica kandi niwe muntu watekereza ko afite ubwenge bwigihejuru ko niwe usoma bibiliya nibura ukavuga uti naza kumurezona ibyo bintu akabyumva ntabwo bikunda rero ariko buhoro buhoro cyane cyane ko leta iri kuduhereza ako kanya ndetse tukagira n'abanyamatorero batwumva ibyo bintu bizagenda bigira gute bizagenda bihinduka na za barriers tugenda duhura nazo mu nzira nazo zizavaho uyu munsi Dieudonné tekereza ntagombi kwifuriza nshuti yanjye tekereza uhumye uri mu mugi rwagati wataha wahita wicara aho ugeze utegereje ko ibintu bihinduka kandi wari umunyamakuru iyo umaze kuma ntabwo utekereza kuzo nta n'ubwo utekereza ko hari abanyamakuru batabona bariho ndagira ngo mbabwire mwabavandimwe turabafite bizi itangazamakuru abari naho umuntu ahera uyu munsi dufite abari mu itangazamakuru batagera kuri batatu kandi dufite abizi itangazamakuru barenga cumi na urumva se watari mu iheza iheza ririmo ni ukuvuga ngo rero ubwo buvugizi muva aha ngaha mugende mutuvugire yabivuze mpagaze kubera kuko ngenda nambaye natebeje mu muhanda ngahura n'ahantu bakambwira ngo dore disi iriya mpumyi ariko ngo yambaye neza urumva reba disi ya mpumyi ariko igize ite hari uwangonze amaze kungonga ariko ngo nk'iyi mpumyi ikora iki mu muhanda ngiye gukorera amafaranga arimo aranyonga yambaye ikabutura ariko agasuzuguro kuri njye ni uko ntabona urumva ikibazo ni ukuvuga ngo icyo dushaka ni ukwiga kubahana iyo wubaha rero ijambo ry'imana n'abaremwe n'imana ugira ute urabubaha murakoze cyane imana ibahe umugisha dushimira nawe mwese ibitangazamakuru bitandukanye twabanye n'ibibazo bitari ibibazo mu by'ukuri nk'ibibazo ahubwo ari uburyo bwo kugira ngo dufatanye ubukangurambaga no guhindura imyumvire ku bantu mu gusoza rero ikiganiro babwire ko ibyo dukorera byose mu muryango nyarwanda cyane cyane abafite umwuga wo kutabona ntabwo ari impuhwe ntabwo ari ukubagirira kwifata ku itama ahubwo ni uburenganzira bwabo nk'uko tunabitegekwa n'itegeko nshinga ndetse n'andi mategeko arengera uburenganzira bwa muntu ku isi ariko ibirenze ibyo tubitegekwa n'imana kurenza abandi bose kubera ko ijambo ryayo rivuga ko umuntu wese akwiye kuba inkingi ya mugenzi we akamubera ijisho akamubera inyunganizi nirwo rukundo niko gufashanya n'inyigisho ya bibiliya umuryango wa bibiliya uhagurukiye nanone gukomeza ubukangurambaga bwo kwishyikira bibiliya bikomeze kuboneka mu rwanda icyo gikorwa gikuru dushyize imbere kandi mwagiye mudufasha n'umuracyadufasha nimukomeze gukangurira abantu buri muntu wese uko ashoboye yitange nyine icyo yitanze kigera ku muryango w'abantu utandukanye uyu munsi twaganiriye ku batabona ariko nimutekereze noneho ababona bari mu magereza uko bangana ni abantu b'imana ni abakristu hari igihe wabareba ukavuga utari ko harya hariya naho hari itorero ririyo cyane umunsi impanda yavuze umwami agahamagara itorero uzabona abantu bazamutse mu magereza bajya mu ijoro ari benshi ariko bari mu mibereho idashobora kubafasha kubona bibiliya bijyanye n'ubushobozi iriya bukangurambaga rero turimo kubabwira ubwo ni cyo cyiciro akenshi tuba tuvuga n'ibindi ni urugero rumwe mbonye hafi
hano turi igikondo nimutekereze urubyiruko ruri hano kwa Kabuga kandi n'abana bacu hari igihe abantu basoma Bibiliya bakavuga ngo tuzaribatira abanyabyaha munsi ibirenge byacu mujya mubyumva bagatera amakorasi bakabira icyuya bishimiye ko ngo bazaribatira abanyabyaha munsi noneho mubwiriza butumweze kubabaza ezo abantu muzaribata nibandi bakabaristinga nyine bijyanye na kategori z'ibyaha ubwo na abasinzi na abasambanyi na nabandi bakunda gukora ibyaha bakabikora none bagaruka nta muntu w'umuvandimwe umeze atyo muratari kuzi ko wenda uwo tuva indimwe cyangwa data cyangwa mase cyangwa mama none se ubwo uzaba wumva ufite uwuye munezero ungana iki urimo kuribata bo mu muryango wawe babaye gutyo ngira ngo ubwo imbaraga zo gusimbuka ziragabanuka ahubwo abantu batangira gutekereza bavandimwe banjye rero nagira ngo twagure amaso ngo nimbahe urugero hano Gikondo aba bana bari hano muri aya mazu yitiriwe kwa Kabuga mujyi wa wa mujye igatare muri Gikongoro mujye Gitagata mujye n'ahandi hari za rehabilitation centers hariya hose aba hari abakristo ariko bari mu buzima batashobora kwibonera ibyanditswe ni musura abarwayi ni musure n'abanyeshuri murebe mu bigo by'amashuri mwese mwagiye mucamo mu matorero mubarizwamo ukuntu mwabaga mufite umwete mwinshi mu byo gusenga ariko wakubwira ngo uyu mwana w'umunyeshuri muri Tronkome yibonera amafaranga 5,600 byo kugura Bibiliya nibikunda iyo dukora ubuvugizi rero ubwo twe tuba dufite urutonde rurenze urwo ngurwo rw'abantu bakeneye kugerwaho n'ijambo ry'Imana iyo batugana rero bayidusaba ntituyibone niyo mpamvu tugaruka tukavuga ngo ariko namwe abadutumye dore ko ikibazo kimeze mureke duterane inkunga twese turebe ko twageza ubutumwa bwiza ku bantu numva rero nabashimira na Theo wadufashije muri iyi moderation twiringiye ko nitwongera none gukenera nazongera tugahura kandi bitanabaye ikipe y'abantu benshi n'umuntu ku giti cye wagira umwete w'ikindi cyose yifuza kumenya ni kaze kuri Bible Society ni wanyu ni mu muryango wanyu namwe muri abayoboke b'amatorero na kiliziya mukomokamo n'uvuga ko muri abanyamuryango mu buryo bumwe n'ubundi ibisigaye rero turabashimiye Imana ibahe umugisha.